Hello, hello my people. Nongeye kubasuhuza, nongeye kubaha ikaze kuri uyu mwanya nanone twongeye kugaruka tuvuga ku muhanda wa Kicukiro, umuhanda wo hejuru cyangwa se Kicukiro flyover. Umuhanda w'igitangaza, umuhanda w'amabengeza wubatswe muri centre ya Kicukiro centre. Mu iterambere ry'igihugu cy'u Rwanda, u Rwanda rurimo rwubaka ibikorwa remezo bitandukanye, ibikorwa remezo kandi biri ku rundi rwego rwo hejuru. Aha ngaha tugiye uyu munsi ni Kicukiro Centre. Kicukiro Centre hari umuhanda mushyashya, umuhanda wo hejuru, umuhanda uteye amabengeza, umuhanda urimo uvugisha Abanyarwanda benshi ku bw'ubwiza bwawo ndetse n'ubudasa bwayo mu mihanda imenyerewe mu Rwanda. Akaba ari umuhanda wubatswe ahitwa Kicukiro Centre, akaba ari ahantu, akaba ari centre cyangwa se akaba ari mu mahuriro y'umuhanda, hari hamenyerewe uruvunganzoka rw'abantu ndetse n'amamodoka babyigana. Hakaba hakunze guhurira amamodoka menshi araturuka hejuru i Nyanza ndetse n'aturuka Sonatibe, akaba ari ahantu hakundaga kubera impanuka. Muri video tugiye gutangirana n'uburyo uyu muhanda wubatswe, tugende tureba step by step uburyo umuhanda wagiye wubakwa. Aha ngaha turimo tubona ni uburyo wari watangiye kubakwa mu ishansiye, uburyo aho ngaho muri centre bari bakuyemo amakaburimbo yari ahasanzwe harimo hubakwa hatangira. Unabona harimo amakorutire, umuhanda usanzwe ntiwamenya aho wari uri, ndetse n'uburyo wari utangiye kubakwa wubakwa na kampani y'Abashinwa, aho wari aho akazi na guverinoma y'u Rwanda binyuze mu kigo cya gishinzwe ubwikorezi aricyo RTDA. Akaba ari umuhanda wubatswe n'Abashinwa, kampani y'Abashinwa imenyerewe cyane mu Rwanda kuko yubatse ibikorwa remezo bitandukanye, imihanda ndetse n'ibiraro, ariyo yitwa RNB cyangwa se Road and Bridge. Ni kampani y'Abashinwa imenyerewe mu mihamu mirimo itandukanye, ibikorwa remezo irimo kubaka imihanda, tumeze nk'umuhanda wa w'i Masaka, imihanda wa muri Nyungwe, yubatse imihanda itandukanye ndetse n'ibiraro bitandukanye. Ntabwo twavuga ngo tubirondore tubirangize. Rero uyu muhanda nk'uko muri kubona step zitandukanye, uburyo wagiye utangira kubakwa turutse ku ishansiye kugeza aho bari utangiye kugikoreshwa, imodoka zemerewe guca munsi y'ikiraro nubwo batari bakarangije imirimo. Ni umuhanda wubatswe utwaye miliyari zigeze kuri esheshatu z'amanyarwanda. Kumva ko ni umuhanda uhenze, ni ikiraro gihenze, dore ko hari imihanda iciye munsi ndetse n'iyindi iciye hejuru. Akaba ari umuhanda werekeza ku Kagera cyangwa se werekeza i Bugesera, akaba ari umuhanda ukomeje uva Sonatibe werekeza i Bugesera, ariko akaba aho ngaho muri centre nk'uko hari hazwi cyangwa se nk'uko hazwi ari junction y'imihanda itandukanye, yaba ari ituruka mu Gatenga ndetse n'undi uturuka hepfo. Akaba hari imihanda rero imwe iciye hejuru indi iciye ku ruhande kugira ngo birinde uruvunganzoka cyangwa se traffic jam yari hamenyerewe ubwo hacaga ambutiyaje amamodoka ndetse amwe akagongana biturutse ku kimanuka cyangwa se ku modoka zamanukaga ziva i Nyanza, kuko hamanuka cyane bikaba byaratezaga impanuka ziza zigonga izo zisanze muri ambutiyaje yaberaga ngo centre, ndetse bitewe n'amakamyo yaturukaga iyo ruguru ya apakiye cyane yarazaga agateza impanuka, bikaba byaratezaga ibihombo, yaba ari ukubura abantu ndetse n'ibihombo bitandukanye. Uno muhanda rero ukaba wari umuhanda wubatswe niko nabuze mbivuga n'amakampani y'Abashinwa iyobowe na Arabi, ndetse akaba ari n'umuhanda wubatswe mu gihe cy'amezi agera ku icumi, dore ko watangiye kubakwa mu mpera z'umwaka wa 2021 ukaba wuzuye muri uno mwaka w'2022.
Uyu muhanda rero ukaba warubakanywe tekinoloji igezweho, ndetse akaba ari umuhanda urengera ibidukikije, dore ko ufite ubusitani butandukanye, yaba ari ku gisa na rompuwe kiwukikije, ndetse yaba ari hejuru mu gice kigabanya amareni atandukanye. Akaba ari umuhanda wubakanwe imbaraga ku buryo ukomeye, kuko ugizwe n'ibikoresho. Aha ngaha turi kubona bari bageze kuri stage yo gufiringa cyangwa se kuzana itaka, baritsindagira hagati y'inkuta z'amabeto bari bubatse kugira ngo huzure, bageze hejuru noneho babashe gusasaho kaburimbo ariho imodoka zica. Aho ngaho mubona, urabona ko inkuta zari zirimo kari ukugira ngo imodoka zizajye zibona aho zica, nkuko muri kubona zica hano hejuru. Aha ngaha ni ku gishushanyo mbonera, ariko finally n'ubundi umuhanda warangiye umeze gutya. Amatara yo ku mihanda hejuru, hasi, hose ni uko nguko. Aha ngaha byari bikiri muri stage yo kubaka, ngira ngo murabibona, nabibona amakushe y'ibitaka bagenda batsindagira bahafunga hose. Yubakanye tekinoloji. Ahangaha noneho ni igihe umuhanda wari waje kuwumena hejuru, bashyizeho na kaburimbo, abantu batangiye kuwuryoherwa, bari guca, bari kuwukoresha hejuru. Ni uburyo hasa, uburyo abantu bari bahishimiye bitewe n'uburyo byari amateka. Byari amateka muri aka gace, ku bahamenyereye bari bazi umuvundo waho, bari bazi impanuka zahaberaga. Ntawe utabura kubyishimira bitewe n'uburyo uyu muhanda wari urimo umuvundo, ndetse wakundaga kuberamo impanuka bitewe n'ubwinshi bw'imodoka, bitewe n'ubwinshi bw'abawukoresha, ndetse n'akamanuko kari ku muhanda umanuka uva i Nyanza werekeza muri ino santre. Hari ahantu hateye ubwoba ku buryo kuba habera impanuka byari ibintu byoroshye. Urabona noneho abantu bari kwinjoyinga, amatara nijoro yacanwe, ibyo ari ibintu bishimishije. Aho se ni mu gihe utari wakuzuye, abantu baratangiye kuwukoresha, ariko noneho batangiye kubona uburyo isura yawo imeze, uburyo hazamera. Rero ngo namwe murabona uburyo biteye amabengeza, uburyo hasa neza. Tubibutsa gukanda subscribe kugira ngo amakuru yose tubagezaho, ibyo tubategurira byose bijye bikomeza kubageraho ku gihe, kandi tubasaba kubisangizana n'inshuti n'abavandimwe kugira ngo bakomeze baryoherwe. Tubashimiye ko mudahwema kudukurikira. Ciao ciao.